Hello bakunzi ba Diamond TV official mumeze mute turagarutse nk'ibisanzwe kugira ngo tubereke noneho nimero watoroba abakobwa ko gutora byatangiye abakobwa 20 rero muri iyi video urabona buri wese izina rye ndetse na nimero ze nimushaka kumutora rero rwose ntucikanwe kuko gutora byatangiye tumitseho gutora bifite akamaro cyane kuko birafasha uyu mukobwa biramufasha iki rero nuko umukobwa uzatorwa cyane kurusha abandi uwaza bamaje kubona icyo nakita ngo ni itike imuha kugera kuri finale umwe azakomeza kuri finale yatowe cyane naho abandi 9 bo bazava mu gutsinda amasuzuma atandukanye ndetse nibazwa ribera muri bootcamp nababwira iki rero bakunzi ba Diamond TV ndabizemo abakobwa benshi mufana reba video kugira ngo umenye buri mukobwa nimero ye umenye nuko wamutora tuzo gutora rugukanda akanyenyeri 544 akanyenyeri ugashyiraho rimwe akanyenyeri ugashyiraho nimero y'umukobwa noneho ugashyiraho urwego nuko nguko iyo niyo nzira ucamo ushaka gutora umukobwa wihebeye cyangwa se umukobwa wakunze tubirutse ko nkuko twababwiye ukureba video yose igeze kuri Diamond TV ibukora subscribe ibukora share ibukora comment noneho ukandi no kukazogera kugira ngo ubashe kubona icyo twakita notification ya video yose igiye Diamond TV turabakunda Diamond TV nakagaruka ariko twarabwiye ngo buri kimwe gicaca muri Miss Rwanda tuba tuhibereye tukiriho kuzageza kuri finale ubwo tuzamenya ninde mukobwa uzatwara ikamba rya Miss Rwanda 2022 tubifurije rero ishya n'ihirwe bakoze Diamond TV Imana yo mu ijuru nikomeze ibarinde tubifuriza ibyiza umunsi ku munsi tubifuriza ibyiza byose reka tubabwire ngo ciao ciao kuri Diamond TV nakagaruka video zacu nakagaruka umunsi ku munsi bye.